tuwekaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnier nkuru mfatanyije na Ferdinand ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma makuru yacu ku buryo burambuye reka tuyahere kuri nkuru aho abadepite bagize komisiyo ishinzwe kugenzura ikoreshwa ry'imari ya leta PAC bagaragaje ko mu kigo cy'igihugu gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi RAB harimo akavuyo mu mitangire y'amasoko ndetse no kuba abayobozi b'iki kigo bakora amakosa mu micungire y'umutungo wa leta bigateza igihombo gikabije umuyobozi mukuru wa RAB Dr. Therese Faure nabo bafatanya muri iki kigo bitabye komisiyo ya PAC kuri wa gatanu tariki ya 8/2023 aho basabwa gutanga ibisobanuro ku mikoreshereze y'umutungo wa rubanda aho rero bari banaherekejwe n'umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi Minagri Dr. Olivier Kanama ibisobanuro y'abayobozi ba RAB basabwaga na PAC nibishingiye ku bibazo byagaragaye muri raporo y'ubugenzuzi mukuru w'imari ya leta mu mwaka ushize wa 2022 tariki ya 30/01 umugenzuzi mukuru w'imari ya leta Kamuhire Alexis yavuze ko ibijyanye no kubahiriza amategeko hajyanye no gutanga amasoko babonye bigayitse muri iki kigo aho na depite Uwimana Imaye Jean d'Arc yavuze ko ibibazo by'imicungire mibi y'umutungo wa leta muri iki kigo cya RAB yamaze kuba akarande perezida wa komisiyo ya PAC yavuze ko RAB ifite ibibazo bikomeye ikwiye kwitaho birimo guhendwa cyane ndetse no kudakurikirana amasoko iba yatanze naho umuturage utuye mu kagari ka Kabuga umurenge wa Ngamba haratabaza inzego zitandukanye nyuma yaho abanyerondo bamfatiye umuhungu we bakamutemagura Ndahiro Prince Papi ubwo umuyobozi yatangiye ubwa mpiga kuva icyo gihe ntago yongeye kumpamagara ku mirimo umuyobozi w'umudugudu yitwa Uzabakiriho Jean Pierre tubona asabaga ubufasha kuko nzi ko urumva ko abari mu kibazo nabavuga rikijyana yumva ko ibyo aribyo byose abagatanze amakuru y'ihohoterwa ry'umwana ari nabo bafite ikibazo gisunika ko nagitifu n'inshuti ya mudugudu cyane ku buryo amukingira ikiba mu bintu byinshi nk'umuntu ukorana nabo ndabizi kuri mikoro za BTN TV Mukabayire Bernadetta umuturage utuye mu kagari ka Kabuga mu murenge wa Ngamba ho mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda aratangira dutangariza ngamanza ganya yaje guhura nayo ngubwo yaravuye mu bukwe agasanga abanyerondo bamaze gutemagura umuhungu we kuri ubu ngubu urwariye mu bitaro bya Remera Rukoma nitwa Mukabayire Bernadetta ikibazo nagize mu ijoro ryo kuwa gatandatu niyo mu kagari ka Kabuga umudugudu wa Fukwe umurenge n'Ingamba n'akarere ka Kamonyi ikibazo naje guhura nacyo nari mvuye ahantu mu kiyori kwa muvandimwe ngeze mu nzira hafi y'urugo numva uwanjye induru iravuga umwana avuze induru abana bavuze induru mu nzu undi mwana w'umusore nawe arimo gutaka cyane atabaza nyoberwa ibyari byo nyibaza ibibaye mu rugo njyewe ndavana sinapfa kwiyahura gutya ngo mfe kujya kureba ibibaye kandi nk'umuntu w'umumama niyambaza inzego z'umutekano kuko ndi mu buyobozi bw'umudugudu ushinzwe imibereho myiza mpamagara umutekano mubwira ko ngize ikibazo ubwo rero hashizeho akanya gato nk'aho inzego zantabaye abo mpamagaye ahubwo ndanumva urusaku ruracecetse ngerageza kugera mu rugo ngo njye kureba uko bimeze by'ubwihare ariko nkihagera nsanga amaraso arantangirira hafi y'imbuga uwo mwana w'umuhungu yitwa Sabyeze Theogene ngiye nsanga bamutemye bamurambika inyuma y'urugo hirya hagana mu mukoko ko twegereye ahantu hari umukoko mu ntoki nyinshi twakoze ibishoboka ndiruka nshaka ahantu hari ingobyi zino za kinyarwanda ziheka dushyiramo tubipankana tujya kwa muganga ubwo ratugeze kuri centre de sante ku Kabuga bahise bahamagara ambulance byihuse bamujyanye ku bitaro by'i Rukoma ubwo rero byabaye ngombwa ko mbese bakorerwa ubutabazi na dogiteri baramudoda bishoboka nyuma rero aza kuzanzamuka aho azanzamukiye gake niho naje kumubaza neza ambwira ko hari abantu yabashije kumenyamo arambwira ati icyatumye mpamenya cyane ni uko harimo abantu bambaye imyambaro y'irondo nza kumenya ko ari irondo harimo abanyerondo bo muri Nyamugari mu mudugudu witwa Nyamugari duturanye n'abandi bari mu mudugudu wa Fukwe aho dutuye kuva najyana umwana kwa muganga nta muyobozi wo muri izo nzego zose z'ibanze wigeze nibura yampamagara ngo ambaze amakuru y'ibyambayeho cyangwa se ibyabaye ku mwana nk'umuntu utuye mu mudugudu ntawigeze akurikirana ayo makuru
akomeza avuga ko intandaro yo kugira ngo abanyerondo batemagura uyu muhungu bamusiga ari intere impamvu zabyo ngo byaturutse ku makuru yatanze k'umukuru w'umudugudu yafatikanyije na bamwe mu baturage mu gucucura inka zigenewe abaturage muri gahunda ya Girinka. Naje kuza gukurura neza nibuka ko nari maze iminsi mbiwe n'umwe mu banyamakuru mu mudugudu arambwira ngo mudugudu yamubwiye ngo nge nge ngo kuko ngo ndimo gushaka kumukuza ku buyobozi ngo natanze amakuru y'inka zagira inka zarewe mu mudugudu kandi ayo makuru nayo atanze nyafashijwe n'ubuyobozi nk'umuntu bari bazi ko ndi inyangamugayo ko ndi umukristo ntabwo ibyo nabikora. Ubwo rero nabibajijwe na etat civil y'umurenge bari baje mu kibazo cy'inka zagira inka baje no mu bindi bibazo byari mu mudugudu barabyambaza ndayabaha mbabwira inka nzi neza ku bicaniro byazimye mbabwira ahantu inka zitakigaragara. Ibyo rero mu kubitanga nyuma havuyemo ko bari kumwe na veterineri ushinzwe izo nka mu murenge ashobora kuba ari we wahise atanga amakuru kwa mudugudu kuko ibintu byinshi bikorwa bamwe baba babiziranyeho. Ubwo umuyobozi yatangiye ubwa mpiga kuva icyo gihe ntago yongeye kumpamagara ku mirimo umuyobozi w'umudugudu yitwa Uzabakiriho Jean Pierre. Rifite inkurikizi kuri icyo kintu kuko nzi ko uwo mwana yitona asabaga ubufasha kuko nzi ko urumva ko abari mu kibazo ni abavuga rikijyana yumva ko ibyo aribyo byose abagatanze amakuru y'ihohoterwa ry'umwana ari nabo bafite ikibazo gisunika ko nagitifu n'inshuti ya mudugudu cyane ku bujya mu kingira ikiwa mu bintu byinshi nk'umuntu ukorana nabo ndabizi. Mu gihe agiye gucira igihe kingana n'ibyumweru bibiri uyu muturage atari yabona ubutabera ku mwana we watemaguwe ngo kandi nawe mu buyobozi mu nzego z'ibanze. Ibi ni byo byatumye tuvugana ku murongo wa telefone na Dr. Nahayo Silveri umuyobozi w'akarere ka Kamonyi. Mu ijwi rye atangira avuga ko ngo uyu mwana atatemwe n'abanyerondo ngo ahubwo ari we washatse gutema abanyerondo ngo nyuma y'uko yarashyamiranye n'ababyeyi bagatabaza urwego rw'irondo. Va icyambere nuko we niwe watabaje irondo irondo riza kumutabara ari hageze rero ubwo urumva we asa nk'uko nabivugaga asa ngo agire imyitwarire mibi azaje kurirwanya n'umuhoro ashaka kubatemanya ngo aratemamo babiri maze kubatema rero ngo babona ko bikomeye bahamagara indi no kugira ngo rize ritabare umubyeyi nibwo ruhabayemo nyine icyo kintu cyo kugira ngo akomeze kubarwanya basa naho bagiranye ibintu byo kugira ngo nyine babashe kumuhosha icyo kintu cyo kugira ngo adakomeza kusagaganya. Nuko rero byagenze ubwo ngubwo barashaka ko bivuga ni nko ku ntabwo navuga ko ari byo burya bivuga ngo ntabwo ariko kuri mu by'ukuri. None uyu mwana yaba yaratemwe nande uyu muhoro yawuguyemo yaritemye ubwo yatemwe nande nyirizina urebye urumva iyo abanyerondo baje bakaza bagasanga umuntu afite umuhoro ko biri kose nyira ko buhabayemo kugundagurana hagati y'irondo n'uwo mwana ariko icyerekezo cyangwa se ikirondo ryari rije kumara kwari ugutabara ibyo arimo bibera muri urwo rugo cyangwa se arimo biba kuri mama we ku mubyeyi we. So rero ubu ngubwo icyabayemo aho ngaho nicyo ngicyo ariko n'ubundi icyo navuga cyo ribu irimo kubikurikirana. Nubwo umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi avuga ibi uyu muturage bavuga ko n'ubuyobozi bw'umurenge bwabyirengagije nkana ndetse ngo bukamusaba ko atakagombye kujya mu itangazamakuru ngo bakamwizeza ko bagiye gukurikirana iby'iki kibazo ngo baterere agati mu ryinyo akaba ari bwo afata uyu mwanzuro ariyo mpamvu asaba ko ribu ku rwego rwo hejuru aribo bamanuka bagakora iperereza ryimbitse bityo uyu mwana we wacocaguwe n'abanyerondo akaba yahabwa ubutabera. BTN TV mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda Ndindahiro Valensi Papi. Tukomereze murenge wa Muhima akagari ka Kabeza aho nyirinzu ngo yaje kurira hejuru y'amabati y'abapanga ibi bamwe bakuraho amabati ndetse abandi ngo arafungirana bitewe n'uko ngo batinze kwishyura ngo gusa byose byabaye ari inama igiriwe n'ubuyobozi. Hami Ngabonziza. Ni isamuye z'igitondo zo kuri wa gatanu nibwo ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima mu kagari ka Kabeza mu mudugudu w'Imanzi umukecuru witwa Clementine yankurije yaje gufata umwanzuro wo kurira hejuru y'inzuzi akajya gukurayo amabati biturutse kuba ngo bamwe mu bapangayi bazibagamo baranze kumwishyura ndetse abandi akaza no kubashyiriraho ingufuri ababwira ko nta n'umwe wemerewe kuba yakinjira muri izi nzu nk'uko aba baturage ubwo twasanze bahejejwe hanze n'uyu mubyeyi babidutangarizaga. Ukuntu byagenze mba mu nzu uyu mama witwa Clementine yankurije amaze umwaka hanyuma mu kumwishyura
haje kubamo pan nishura ukwezi kumwe ansaba ko mwishura biri ntayafite hanyuma biba ngombwa kanjyana mu kagari twagiye yo kuri 21 zukwa 8 hanyuma ndabibasobanurira gitifu anyandikira prefecture arangira ku itariki enye zukwa 9 hanyuma ku itariki enye mbere y'iyo tariki mbona ya mafaranga yashakaga ndamuhamagara ngo nyamuhe yanga kunyitaba muha message imusobanurira ko ari ya mafaranga ashaka kumwishyura kugira ikibazo kirangire yanga kunyitaba ubwo gye namaze iminsi igera muri 3 njya gushaka gitifu prefirangiye kugira ngo aduhuze atwumvikanishe niba namwishyura cyangwa se yabyanga kora ko ntarabona inzu nkamuhereza ayi minsi 15 mazemo ya prefirangiye gitifu sinamubona kuwa gatatu saa 6 z'ijoro nibwo nagiye gushyingura marume irusizi gitifu yarampamagaye mu masaha 9 n'igice afi saa 10 wakagari arambwira ati roza kutaratanga inzu y'abandi ndamusobanura mubwira ko inzu ntarayibona ariko nagerageje kugira ngo mwishyure ayo yandegaga akanga kunyitaba mpa message ntiyansubiza njya no gushaka gitifu prefirangiye kugira twumvikanishe mu gihe ntarabona inzu mbe namwishyura iminsi 15 ya prefirangiye nahawe ampindiye gutegereza ibyo yankoreye ndi kubona ari hohotera kuko ubwo we muri icyo gihe gitifu ntacyo yansubije ubwo we nahamagawe bamunyohereza amafoto y'ibyo akoze ko asakambuye inzu ngo avuga ngo gitifu yamuhaye uburenganzira niyo mpamvu ubwo nahise nibaza niba koko niba umuntu afite icyo kibazo gusengerwaho biremewe nicyo nubaratsimbara ngo ibyo yakoze yabikoze ngo umuntu ngo asaba umusada wo kubaka ngo ntasaba umusada wo gusenya ubwo rero mu gitondo na mbere ko ninjira mu nzu nahamagaye nyina abashinzwe umutekano nibo baje batuma ninjira mu nzu mu gitondo n'ubundi yazanye abantu bo gusenya ndamubwira ngo bo gukuraho urugi ndambwa nta kibazo narukureho ngendagiye ntago mari ubwo rero bamubujije kurukuraho ko n'ubundi ntago byemeye ibi nari gukora kubera yuko ntago twabuze ubwishyu ntago twabuze amafaranga yo kumwishyura ubu ngubwo nyine naraye mu nzu ariko ntago nayizindukiye murimo kubona ko ndi no hanze ubwo ntago nakwinjira mu nzu yambwiye ngo ntago ninjira mu nzu nimusigamo ifunguye ubwo ni ukuvuga ngo maze amasaha 2 n'igice ntaragera mu nzu bakomeza bagaragaza yuko icyatije umurindi uyu Clementine ari umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ka Kabeza ndetse bakaba ari nubahera basaba ko bakagombye kuba barenganurwa maze bagafashwa bagasohoka muri izi nzu amahoro uyu mubyeyi atakomeje kubahohotera turasaba kurenganurwa twe ntago twabuze amafaranga yo kumwishyura turamwishyura iyo minsi 15 tumazemo atwongeza indi turebe nyindi dushaka inzu twitonze kuko ari iri ni hohotera niba ari n'umukuru w'akagari wabimubwiye nawe atubwire niba hari itegeko rivuga ko bagomba kuza kudusenyeraho cyangwa se bakaturaza hanze yewe icyo nasabaga nta kindi si ukwanga kuva mu nzu ye mu gihe atari gushaka amafaranga ye ba amafaranga mufitiye atari kuyemera akaba adashaka ko twumvikana nabashubijeho ibati n'imvura itagwa dore mu gihe cy'imvura nasubizeho ibati ubundi shaka inzu mve mu nzu uwo nyir'inzu ari kuvuga ko gitifu yamuhaye uburenganzira bwo gusenya byo gukora ibyo ashaka ku mazu ye ku bapangayi afite hano ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru turi muri iki gipangu twagerageje kuvugana n'uyu Clementine atubwira ko ntacyo ashobora kubavugana n'itangazamakuru maze tuhita tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Muhima ariwe Mukandori Marie Grace maze nawe adusubiza agira ati none se iyi kwesi uyu muntu wayibaza gitifu w'akagari nkamubatsura yikozeho ntabwo ari byo nta muturage wirwanirira kwikemurira ikibazo ntabwo ari byo ntibyemewe ibyakozwe n'uyu mukecuru bamwe mu baturage bavuze ko bitakagombye kuba byakorwa ndetse bakagaragaza ko ari ubukunguzi atakagombye kuba yakisenyera Remy Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima Shimi mwese mwemukurikiye amakuru ya BTN TV nshimire cyane Fendi nawe uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi bari Pornegru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.